reka dutangire na gastori kacu gatoya, ndagira ngo ngire akantu nkwereka, ntugende kandi ukora subscribe, ukore na share. Dutangira uyu mwana w'umukobwa uba uri kuri telefone, akumva hari ibintu birimo biragenda bikomakoma mu ishyamba ahantu aba arimo araca, ubona ko avuye ku ishuri. Ndagira ngo ukurikire filime yacu, uraza gusobanukirwa ndetse turigiramo byinshi. Ako kanya umwana nta kindi kintu ahita akora, ahita ajya muri telefone akandikira mama wiwe ati hari ibisambo cyangwa se hari ibintu ndi kugenda numva, ugire vuba vuba nubona hari ikintu kimbayeho uze ushakire kuri ino telefone, ubwo nubona ntageze mu rugo kare ndagira ngo urebe sasa. Yandikira mama wiwe ibyo bintu, nuko akahita afata video call kuri telefone ya mama wiwe, nuko akayigendana mu ntoki yayishyize video call, akagenda yumva hari amajwi arimo aragenda mu ishyamba, yumva yuko hari ikintu kirimo kiragenda kimugenda inyuma, agenda kinyuma. Ndagira ngo ndorere sasa ibintu biza kumubaho. Umwana ajya guhindukira, ndagira ngo ndorere sasa umwana ahindukira mu maboko y'igisambo, kihita kimucakira, kihita kimufata, kikamuzamura, kikamutwara. Ndagira ngo ndorere sasa kimufata ku ngufu kikamujyana, umwana agakomeza arwana nacyo ariko kikanga n'ubundi kikamurusha imbaraga. Ndagira ngo ndorere ese biraza kugenda gute, ese uyu mwana araza gutaha amahoro? Ndagira ngo ndorere. Aho kanya kigenda kimufata kimwinjiza hehe, aho hafi mu rubingo. Ako kanya mama wiwe aba yabibonye, kuko umwana mbere yuko afatwa aba yafunguye video call, nuko mama we akahita abimenya ko umwana we yashimuse. Aza yirukanka cyane avuga ati mwana wanjye ese nibiki kuko bikubayeho? Aza yirukanka avuga ati wa mwana w'Imana imfashe, Imana imfashe nkubone, ariko ari kuza arira. Ibi ngibi disi umwana akomeza kwirwanaho, ndetse akaruma cya gisambo cyari cyaje kumufata, akakiruma nuko akagicika kirukanka. Ndagira ngo ndorere sasa nacyo ntigicika intege, kimwirukaho. Noneho ibaze nagifata, kuko cyari cyamaze kugira gute, cyamurumye. Nuko umwana mama we akomeza kugenda ashakisha, ndetse anamubwira ati se wa mwana uri hehe? Ati ndi hano hafi. Ati ese uri hehe? Kuko aba ari kuri telefone hari video call, arimo aragenda abwira umwana we ati uri hehe ko hano hantu nahageze, uri hehe? Ariko aba yamaze kubona ko umwana wiwe yamaze gufatwa n'igisambo. Umwana bamwita Kelia aba avuye ku ishuri nk'ibisanzwe, nuko agaca mu ishyamba, igisambo kikamwirukaho. Ese cyaba ari igisambo cyangwa se yaba ari umwicanyi? Ndagira ngo uraza gukurikira ndetse uraza no gusobanukirwa. Ako kanya mama we akomeza kwirukanka ashakisha muri aho hantu ndetse no muri iryo shyamba. Disi wa mwana Kelia baba bamufashe, nuko mama we agasara aje ari kuvuga ati mwana wanjye ubu ndabigenza gute? Ndagira ngo ndorere ikintu. Noneho aba abonye, areba ikirenge, akabona ko iki kirenge cyangwa se inkweto z'umwana w'ahantu zakandagiye, akahita amenya yuko umwana we yanyuze aho hantu. Disi ndagira ngo urebe ka Kelia baramufata rwose, bakamufata bakamukomeza, avuga ati we ntago ncika, nta hantu wajya. Ibi ni ibintu bisanzwe bibaho mu buzima bwacu bwa buri munsi, ndetse binakorerwa abana b'abakobwa cyangwa se umuntu wese udafite imbaraga zo kwirwanirira, kuba yafatwa n'igisambo kikamushimuta. Ndagira ngo ndorere sasa ese iki gisambo kirashaka iki? Nta kindi iki gisambo kiba gishaka gufata ku ngufu uyu mwana w'umukobwa. Ese ibi bintu agiye gukora biragerwaho? Akomeza kumujyana, amujyana ahantu rwose hasa nkaho wenda haba hari safe, kugira ngo kibashe gukora ibyo gikora. Ndagira ngo ndorere sasa. Ariko umwana ari kugenda asakuza ati mbabari ibi bintu wibikora. Nuko kikavuga ati ntabwo bishoboka, kikamufunga umunwa noneho kugira ngo ntihagire ikintu na kimwe cyumvikana. Ako kanya umwana aba yasize agatambaro mu nzira, mama we akahita akabona. Ako kanya polisi nayo ibihageze, kuko uyu mama wa Kelia aba yamaze guhamagara polisi ayibwira yuko umwana wiwe yabuze, kandi mbere yuko abura yabanje kumwereka video ndetse n'igisambo cyamwibye. Mama wa Kelia disi n'imbaraga zo kubivuga zirabura. Ako kanya
cya gisambo kimara gusinziriza Keya, ndagira ngo ndore sasa ibyo kiba kigiye gutangira gukora. Kurikira iyi filime uraza gusobanukirwa ndetse uraza kwigiramo byinshi, uraza gusobanukirwa. Gitangira kwiyambura imyenda, ndagira ngo ndorere sasa Keya w'imbaraga ziba zacitse ko baba bamaze kumuhereza ibintu ahumeka mu mutwe. Ako kanya gitangira gusoma Keya rwose, gitangira kugenda kimushaka, ubona ko hari ibintu gishaka gukora. Nuko ako kanya kitarajya kure, ndagira ngo ndorere sasa ibintu byaje kuba. Ndagira ngo ndorere kano kantu, ntuze gucikwa ndagusabye. Wowe utarakora subscribe, ndakwinginze ukore subscribe bikiri mu maguru mashyashya. Ako kanya Keya waba yasinzire kuba bamuhereje imiti isinziriza. Mwibuke neza ko bamaze kumugira gute, bari bamupfutse igitambaro. Ako kanya cya gisambo cyahindukira kigahita kibona kiri kuri telefone, cyareba kigasanga telefone yari iri live, akahita akubita wa mukobwa. Disi Keya ubu ni ubwenge yakoresheje. Ako kanya akubita wa mukobwa, nuko ako kanya polisi ndetse na mama we bakahita babyumva kuko baba bari aho hafi, bakahita birukanka bakajya kureba, bagasanga cya gisambo kirimo kirakubita Keya. Nuko polisi igahita ivuga ati, igahita ifata icyo gisambo ikagifunga. Nuko ako kanya ihita igifunga, kikagenda kivuga ati mundeke nta kintu nakoze. Ariko ikintu cyari kigamije mwakibonye, kuko polisi igize gute ifatiye mu maguru mashyashya uyu mwana w'umukobwa, bari bamurangije. Ako kanya mama wasigara akangura umwana ati, mwana wanjye kanguka. Ariko umwana baba bamukubise imiti isinziriza. Mama we akarira akavuga ati, mwana wanjye ntabwo nzongera kukureka wenyine ugende cyangwa se wongere guca ahantu wenyine, uzajya umbwira tujyane ndetse nkugezeyo amahoro. Wowe utarakora subscribe, ndakwinginze ukore subscribe kuri no channel, kuko niho hazajya haca udufilime nk'utu ngutu twigisha ndetse dufite umwimerere mwiza kabisa. Umwana rero akomeza kuba asinziriye, mama we ari kurira avuga ati, wa mwana we nari nkubuze, hari habuze gato. Kuko umwana azi ubwenge. Ikintu cya mbere yabanje gukora, kuko yari ahantu atari yizewe, yafunguye kamera kugira ngo ibintu byose biri buze kuba babe babibona, ndetse na location kugira ngo baze kumenya ahantu bashakira ndetse baze no kumenya uko biri buze kugenda. Nanga dusoreza agafilime kacu. Ciao ciao.